Noneho n'inzoga z'abandi nzimazemo shaba. Yawe sha, Roma arampitana. Firigo ndayikamije, noneho firigo ndayikamije, araza kumpita nyuma, araza kunkata amafaranga. Ushobora kuzakorera ubuntu ku kwezi, ndakubwira. Uzakorera ubuntu, wahamagara wa mwana wo tuturanyira Bubipe bivemo, Bubipe sha peki yarancakiye we na bipe yanjye yarirangiyemo sha. Buriya gutereta ukennye si ikintu, mama y'Imana yo mu ijoro. Kumaraho nizere ko ujya ubona bamaze umuntu akamaraho nyabo, wari wabona aho umuntu amaraho, akamaraho mu myambarire, akamaraho mu no kurya, akamaraho. Umuntu no kurya akamaraho, ibaze. Akanakomba se? Ese ibyo mbese akaba yarataye umuco no kurya agata umuco. Umuco wo waratakaye, ariko haracyari abana bafite umuco. Uriya mukobwa yararezwe we, aratambuka ukabona aratambuka, ukabona aratambuka kinyarwanda, yambaye kinyarwanda, mu mvugo ye ni umunyarwandakazi. Ereka maye, tujye tumenya ni ibyiza Imana yaduhaye. Kuba umunyarwanda ugomba kubiratisha n'abandi, ukabyerekana. None kuriya mwana byo umva, abagore ntitugira amaso areba abandi bagore. Oya, namukunze nanjye pe, namukunze uriya mwana abaye umukazana wacu. Umva ngo ba nyirabukwe bagirana ikibazo n'abakazana, uramutse umugizeho ikibazo namenya ko nta mutima. Namubengutse mwana wanjye, ziranturi zambara ubusa zikaza kumureba. Mwana wanjye bamwambitse ibiki mu maso koko? Erega bariya bya bintu by'abanyeshuri barangije kwiga vuba biracyabarimo, kandi nawe kuba yariganaga nabo bagenda biyambariye kuriya ntacyo biba bimubwiye. Ariko ntekereza ko ahari nawe ntabwo yabakunze nk'uko byari bikwiriye. Akambwira uwaba yaranarerewe mu muferege, wenda nyina yaramubyariye mu gihuru, we ntiyanatekereza ati ngiye kureba, ngiye mu rugo rw'iwabo w'inshuti yanjye, nyina arahari, abavandimwe barahari, ababyeyi be barahari, we ntiyanagagombye gutekereza icyo kintu. Oya, ntabwo ibyo babitekereza. Kimwe nuko ushobora kugenda nawe ugiye iwabo ugasanga na mama we yiyambariye kuriya, yumva rero kuba yaza gusanga nyina. Uze biragusekeje muri ino minsi byose ntubibona. Amafaranga bayira banze gukora ikofi, numara kuyibona Debora uzamubona. Turayafite, ahubwo nuko mutanyurwa. Umuryango nguriya aho winjiye naho uca usohoka. Gumana izo ruhabaga impande aba ariho uca usohoka. We wuwu mubona usohoka wigize agashyano. Ufite iki wowe? Ufite ikira akabwaho. Tikenye birakagenda bizabone, birakagwa ku gasi, birakakuvumye, ndakuvumye pepe pepe, ndakuvumye rwose. Aho tuzayabona amafaranga, amafaranga azaboneka, azaboneka nanjye tugafata. Ngaho mabuja se mabuja nagumaga gutyo ayo yamitana, sanga ari bwa busore bw'imitsi ku, ariko urakomanga nangwa urasenya. Terembese ubundi wowe ahubwo wowe ukora gute? Biteze cyose uri muhisha amaho ni sheze mfitiye sinabivuze ngaho narwaye mu nda hanyisha amakuru tunda ariko ibyo witonda uri jana nta n'umuntu urwaye karibu kuko kwinjira kwiboneye wowe. Mbese ni wowe umpa karibu kori sari. Iby'iki gihe byose ndabireba nkavuga ariko Mana we, hari ukuntu njya mvuga nti ariko ubundi buriya harya ngo iyo itagaragaje umusa ntibona umusengerezi. Buriya se ukeka ko twebwe turambagizwa dushaka, ntabwo twabaga twambaye ibigera ku birenge nk'ibi, twaburaga gushaka se, twaburaga kubaka se, ibyo ni ibyo muri viziyo. Ko nawe se tuzakomeza. Ntabwo njye ikintu kinabitera cyane kwambara kuriya nuko abavuga ati nta muranga nzakenera ngo andambagirize angeze ku nshuti, ku mukobwa muzima cyangwa ku muhungu muzima, noneho agahita kubinyuza umuranga uriya yasimbujwe kwambara na turiya ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwa nyina, urumva abaranga bariho nyine muri kwambara kuriya akambara utuntu tumugaragaza umubiri wose nyine ni kwa kundi avuga ati reka niyerekane umuhungu azankunde kubera iyo mpamvu, kubera ko nta muranga ukiriho nta. Ariko ni twebwe abantu twavanyeho abaranga, tunabishatse twabasubizaho, nitwe twabavanyeho. Ariko umuco urimo uragaruka, umuco urimo uragaruka, buriya abaranga bagiye kongera bagaruke. Uwo yabagarutse. Ariko rero ntibaba abaranga b'iki gihe bagenda ngo babanze basogongera inzoga, bagende basogongere, namara gusogongera anyura inyuma murangire wa muhungu nyine yamaze kumva inzoga iryoshye byaba bibi noneho simbizi. Yajya agenda akabanza akamubwira umukobwa, akareba umukobwa watinze gushaka cyangwa ugejeje mu myaka yo gushaka, ati nutambonja wagira ngo abaye muhinduye ubunyobwa nyabuka cyangwa ubugoro. Buriya kaza kabunza urutwe Debora murumuna wanjye se niwe bazana uhubwo bubwa nta n'isoni amumarira iki se kari ukubunza ubuntu bw'ubudirede budafite gahunda, abandi bazishyiraho bafite inote aho we zajemo uruhumbu. Ako kanya kamuhindura ubunyobwa cyangwa ubugoro, ati mbonje, ati mbonje, ati hari umusore, ati kandi akeneye gushaka, ati kandi afite amafaranga, dore ko amafaranga yatatawe. Ubwo twebwe twashakaga nyabusa utajya no kubaza ngo afite amafaranga cyangwa afite iki. Oya, ubu ngubu umukobwa udafite amafaranga ntabona umugabo, umusore udafite amafaranga ntabona umukobwa. Ibyo ni ibyanyu byo mu bihe bya kera. Ariko Imana igomba kugira igikora, ariko igikoreye muri twe, kuko twebwe abantu nitwe twica ibintu, natwe tugomba kubigarura mu murongo no mu mwanya cyane cyane. Izaduhindura niyo izi guhindura imitima y'abantu rwose. Aho twebwe ntacyo twakwishoboza, ntacyo twakwishoboza rwose, ntacyo twakwishoboza. Ariko natwe ntitugakabye. Imana izagenda, Imana izasanga icyondo mu nzu cyaguyemo igitoragure, isange igikombe cyateje umubu n'igishishwa cy'umuneke ku meza igitoragure. Ni Imana ibikora ibyo. Imana yaduhumuye iduha ubwenge. Kuki se itampa ubwenge ikamenya ko niba ndiye umuneke nkashyira igishishwa ku meza, icyo gishishwa kiri buzane imibu? Imana natwe tujye tuyibabarira, iraruha pe, kuko icyo gishishwa cy'umuneke giteza imibu mu nzu ntigihe wakagombye kukivanaho. Ese nawe ugiye kuba nk'abantu banga Imana irafashwa kandi ishobora byose, ishobora byose, irarema, izakuraho n'igishishwa ujye kukijugunya muri pubere. Numva byose yanabishobora. Ibyo ni ubunebwe. Ese Imana ishobora byose yananirwa n'igishishwa cy'umuneke? Ibyo ni ubunebwe. Ntabwo Imana niba yaguhahiye ikaguha imbaraga ugateka, none si ijya no kugurisha, ijya no kwandurura, ijya no koza isafuriya watekeyemo umuceri. Ariko natwe abantu twabaye Imana. Ubwo tugiye kuba abafasha b'Imana rero, niba ari ibyo tuzaba abafasha b'Imana. Ubwo niba yampaye uwo muceri nanjye nguteke, hakuze ubwo niba tuzafashanya izajya izina rye noneho. Wende amubaza se barikira umubaza aha ngaha. Mbese ubu ni wowe mbaza? Bamushakira iki? Ese ni wowe mu busobanuro bw'ibyo mushakira? Nturamubaza iki wowe biteguye? Ndakubaza ngo ariko ahantu mwahageze ibintu by'agatubero umuntu wese. Ni ukuza mwinjira uko mwibona aha ngaha. Ni bwoko ki none? Si wowe buri munsi uzajya umbangamira. Ubangamira gute? Ni wowe buri Mwibangamira, mushaka kwisimbukuruza aho mwagiye mwishima Njyewe nza mwishyikira. kwirebera umwana we. Ureba se n'uwawe, cyangwa n'uw'uwanyu. Kunyitambika ushyiramo imipaka, wowe ni wowe bityo byawe. Jewe agenda shefu w'aha ngaha njyewe. Shefu? Shefu w'ikikoni, nkaba na shefu w'ibintu byose aha ngaha. Urebe ko nawe kugira ngo mugire mu guca kuri njye kandi Ni agatangaje, shefu w'igikoni ushyira hese ko mbona Tonde sha, tonde utamenyera wowe. Ariko iyo umaze kubihisha bagushyira hanze. Hanze se ndi umunyanda njyewe bafata hanze uko iboneye njyewe? Ntese ko mbona uri shefu w'igikoni kandi Ese nkaba mbona ubona se wowe ntuhore nanjye? Yamaye. Eh? Nitsikunda. Urashaka iki? Nitsikunda. Urashaka iki? Ni iki ushaka? Ngo nitsikunda. Ntikeneye ibiryo byanyu, ahubwo Imana iguha imbaraga zo gukora. Nitwumva ko Imana izajya ikuzanira ibiryo ku meza, no ngewe uko mbyumva kuri jye, Imana nyisaba imbaraga. Mana, muri iki gitondo wakoze kuturamutsa amahoro, Mana, kandi Mana ungende imbere mu kazi ngiye gukora, unshoboze. None si imaze kugushoboza, igiye no kugutegeka ngo uyu munsi urarya umuceri cyangwa ubugari? Ko hari n'igihe ushobora kubikora cyangwa ukabona n'uwo muceri ntunawurye, ukabura appétit, cyangwa ukanarwara ntubirye. Ubura appétit uba uhaze, reka uba uhaze nyabo. Umuntu ngo yabuze appétit. Natale, ni akazi ka ahubwo uvuze kurya numva ndashonje. Ngaho genda. Kanjye kwirebera Genda ibiryo. Ahubwo gira vuba unshyirireho agasosi ko guhuta ariko. Kanjye kwirebera ibiryo. Agasosi ko guhuta akabyara. Buriya umwana wanjye azabona uriya mukobwa ati: "Nzakora iki kugira ngo amubone?" Ariko se wenda nanamubona azamushima ko nabonye yiyambaye yikwije? Nzakora ibishoboka byose amubone, yamwanga atamwanga, ariko mpamya ko umwana wanjye atazamwanga, azabona afite itandukaniro na bya bibi. Ye baba, ni za nyamuca ni ukuri. Ye, mbega abakobwa bicaye mu binyari. Ni iki kikugenza? Mbwira, usanze bize gihe. Akantu k'akagabo gasaziye mu rugo rw'abandi. Rw'agaye. Gatangaye ukuntu kagira amagambo Ngeze menshi. Ubwiye witonde. Tangiye kurengera. Kurengera se akantu gafite imyaka mirongo ingahe? Iyo ngaho se nanjye niba Akiba mu ushaje. rugo rw'abandi. Rwanditse mu rwawe. Niyo mpamvu ugira ubugambo bwinshi. Amazi ese birakurura? Ubugambo ubundi wowe mu kanwa kawe Rw'amasaha. byagenze bite? Hano mbagiye mba ndi mu kazi, urumva? Nimba ibintu ngiye mfite, nimba ibyo ufite ibiraro by'ingurube hanze aho. Ariko mu kazi ukora ntabwo harimo Ibiraro by'ingurube, kumbangamira, mfite inkoko, kuza mfite kwirebera koroyiro, umwana. mfite. Wowe se ufite iki? Koroyiro yumvira, ariko wabyumvisha abantu babivuga. Babivuga Wowe yose uzi uko zisa, kereka niba arizo utekera ba mabuja bawe. Ariko ubundi ukora iki ubundi sha? Umbwije ukuri. Urashaka Ubu ntabwo uri kumenya- umutubuzi sha. Ushaka kumenya icyo nkora? Ubundi ugira ibyangombwa? Ushinzwe kubaza ibyangombwa se? Uri umupolisi, uri DASSO, uri Kandi ndakubwira umusirikare, uri jo wari uza kwikatiza akatiza. Ariko shaka wowe, reka Iyo nkubwire. gusuzugura abantu, nta kintu ufite bimeze bityo. Wanze kunsubiza ibyo nkubaza. Umbajije iki? Nakubajije ngo nikorane. N'uwiki? Mwese ngira ngo hano ntawe utanzi. Ni ukuvuga ngo izina ryanjye banyita Batamuriza, ariko niba hari n'abatanzi bambwira, ariko mwese ndabona atari ubwa mbere mbabonye. Ntacyo, twakomeza tukaganira. Ndi umudamu w'umupfakazi ariko wahuye n'ibibazo byinshi, nibyo byampaye experience yo kugira ngo njye nganira na bagenzi banjye bafite ibibazo nk'ibyo naba narahuye nabyo. Ubwo rero abadamu bashobora kwishyira hamwe rwose bakikemurira ikibazo ubwabo, badashingiye kuvuga ngo dutegereje amategeko. Uwiki? Subiza ibyo nkubajije, ureka ndakubaza nawe Arahari ukambaza. Ariko ntabwo ari ngombwa ngo mubone uko yiboneye, kuko afite amategeko amugenga. Nkanjye nkavuga nti mukore hari umujyi wo kureba hano, mfitanye aho aragushakira iki ngiki, mbese nta nimero ujya guhita mpamagara. Ariko urabizi wowe nta kintu twavuga. Twavuga n'ikize nta mafaranga ugira. Wowe buriya reka nkubwire. Nta kintu mfite. Nta Ibintu by'amasafuriya n'amasahani byagutwara ubwenge, nta kintu twavuga. Cyokora reka nkubwire. Wambwiye iki se? Ndakubabariye. Mvure nkubwire. Maze kubona ko Tega ubwenge amatwi tutarabugarukira. Ikindi gihe nkubwire uzabeshya kugaruka hano Usangira uko ute se? wiboneye. Usangira ute? Kandi ubu nakwemeza. Wangira ute se? Ubu nakurisha imbwa ngewe. Imbwa zirandusha amenyo. Mwifuza ibyiza mukennye ni ukubera iki? Turakennye se? Njye bakubwiye ko nkora mu rugo rw'abantu? Ubwo bwose ubutwa gusa buri aho, imitsi ikunda ariko niko mubona muri mu rugero rumwe ugereranyije, ubu wirebye ariko kuki utareba n'ahantu nibura haturuka Ariko umanza. ngo mushake ku bintu byo kwisumbugukiza? Ndi gutekereza Mwajye mushaka abantu bara muri za dobandi za kimicanga ko muze muri mu kigero kimwe, ibintu muba murimo ni ibiki? Maze gutekereza ko waba utari umukozi gusa, ahubwo Kujya ushobora kuba buriya nawe hari ukuntu umukundamo. Amukunda se ntabwo bamemba neza. Urabona umugore wa kera, impamvu inshuro nyinshi bibananira, umugore wa kera yari azi kwabukanira kwa sebukwe, akabukanira mu miryango, kandi yarabikemuraga. Ariko kuri ubu umugore arahukanira kwa chef de zone, muri RIB. Umugabo nawe iyo bamugejeje muri RIB agaruka yarakaye, afite uburakari bukomeye. Ntabwo ibyo byaba umuti w'ikibazo. Rimwe na rimwe amategeko ni meza, ariko amategeko atwara ibigande, ntabwo atwara abantu batwarwa n'ubuntu. Niyo mpamvu ibintu bimwe na bimwe abantu babyitiranya, ikosa bakaryitiranya n'urwango. Umuntu yagukoshereje ariko si umwanzi wawe. No mu ngo zacu ni uko. Niyo mpamvu umugabo kugira ngo yubahe umugore, n'umugore nuko aba yamwubaye. Ese kugira ngo uburinganire, ubwuzuzanye buraho urukundo. Alexi.